Nongeye kubasuhuza mwebwe mwese mudukurikiye kuri televiziyo ibihe TV show 98 tubaha ikaze. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Aha ngaha turi kumwe n'umwana mutoya afite impano zigiye zitandukanye, ariko muri izo mpano ze hari izo numvise yumva yashifuza kuzageraho. Amazina ye yitwa nde? Ashimwe Emenamaka. Witwa? Ashimwe Emenamaka. Ashimwe Emenamaka? Nonese Ashimwe Emenamaka we wumva ushaka kuzaba iki? Umusirikare. Wumva ushaka kuzaba umusirikare. Mbese wumva umaze kuba umusirikare wumva byakugeza kuki? Ndikumva nakorera igihugu ngateza imbere n'igihugu cyanjye. Wongererwe ugateza imbere y'igihugu cyawe. Wahoze kare umbwire ko wumva waba perezida, ndetse numva umubwira ngo yaguhe perezida ngo nuko bajya kujya kujya perezida wacu yitwa nde? Paul Kagame. Wowe numara kuba perezida se wumva uzaba witwa ngo iki? Izina ryanjye rizaba ritangizwa na Paul, ubundi murikizeho Emile. Emile? Ubuse wumva kuba wajya kuba umusirikare wumva byabasha kuba byaguhindura nk'amateka, nonese wumva bazi kugira ngo ube nk'umusirikare wumva bigusaba n'iki? Bisaba n'iki? Kugira ngo wumve waba umusirikare, wumva umusirikare kujya umara w'umusirikare wumva ari izihe nyungu ze? Ni inyungu zisaba imbaraga. Imbaraga gutima nk'urugero umbwira ati ngire nk'umuntu ati wenda nk'umuntu wabaye umusirikare byamumariye iki ngiki n'iki ngiki? Yateje imbere igihugu, arakirinda, aragikorera, wenda akiteza imbere muri make. Mu kukirinda muri make, mu kugicungira umutekano ndetse no kwitanga. Kare wahoze umwira ko ushobora kuba wakitanga, ukaba wakitangira igihugu, ukabasha kuba wanagipfira. Ubwo rero umbwira ngo ajya ngo wakita igihugu wakurasa, ubu byagenda bite? Wandasa bakareka igihugu cyanjye. Ukareka igihugu cyanjye kikabaho? Umuryango wawe siko utabuhombye? Uramutse ukubuze? Njyewe nta kibazo mfite, mpaka naba mpfiriye igihugu cyanjye, umuryango wanjye bakazawitaho, ubundi n'igihugu kikazasigara kimeze neza. Ufite imyaka ingahe? 8. Wiga mu mwaka angahe? Mwa kabiri. Wiga mu mwaka kabiri? Ubwo muri make urimo uriga wumva uzagarukira mu mwaka angahe? Amashuri yose nzayarangiza. Mbese urumva nuyarangiza uzaba umusirikare ryari? Nzaba umusirikare ryari? Nyine mu biruhuko na bimwe nzaba ndi kwiga igisirikare. None se niyo yindi niyo mpano yindi waba ufite uretse kuba umusirikare? Kandi ufite nk'iyihe mpano? Yo gushushanya. Uzi gushushanya? Kuririmba se? Kurwana se? Kurwana. Muri karate? Ndayizi nayo. Naruguzi no kuririmba? Ntacyo nzi. Ikigo rero icyo ugomba gukora ni ukugira ute ni uguharanira nyine ibyo byose kubigeraho, ukaba umuntu mukuru kandi ukaba umuntu w'intwari, ariko nawe tuzi ko kwitangira igihugu biba ari byiza cyane kandi biba ari ingirakamaro. Bene na mbere wenda kuba wagira ubwoba kandi ukumva yuko igihugu cyawe ari wo mubyeyi wawe ushobora kukitangira kugira ngo ubashe kugira icyo ugeraho. Ngagiye ikintu ubwira abantu bose baba bagukurikiye bumva n'abifuza no kuzaba nk'abasirikare? Njyewe icyo nababwira.